iterambere kuri njyewe ni igihe udacika intege uhozaho ibintu uri gukora. Iyo washoboye kudacika intege ugakomeza nubwo haba hari challenges nyinshi ugakomeza icyo gihe uba wateye imbere. Ntabwo gutera imbere kuri njye mbifata igihe watangiye kubonamo amafaranga. Oya, ahubwo igihe ubikora bigakunda abantu bakabyakira, kuri njye iryo ni iterambere. Nitwa Umwiza Darlene, nkora umwuga wo gutegura amafunguro. Uyu mwuga nawutangiye ari ugutekera abantu mu rugo bisanzwe, famiye n'inshuti zabo, uko abantu badusuraga bakarya ibiryo natetse bakabikunda. Byageze aho bamwe bakajya banyishura amafaranga bakambwira nze mbatekere barampa amafaranga, gutyo gutyo bigenda byaguka, noneho nkajya ntekera abantu benshi 60, 80. So apart yo kuba rero narabikundaga mbona bishobora no kugira ikintu byinjiza, nibwo natekereje kuba nabikora nk'umwuga. Imbogamizi nahuye nazo byari mu kubitangira. Abantu bamwe ntabwo babyumvaga, bamwe bakumva ko atari ibintu nakora, atari ibintu by'abakobwa, abashefwa aba ari abantu b'abagabo cyangwa abamama bakuze, atari ibintu by'abajene, kandi ni akazi gasaba imbaraga nyinshi, cyane cyane nk'iyo dufite amakwe aribyo turara duteka, tukirirwa umunsi wose duteka. Wareba n'imyaka yawe uracyari mutoya, nta mpamvu yo kuvunika. Yari challenge, nanjye ku rundi ruhande nkabyumva. Kubyo overcoming-a rero naberekaga ko bishoboka, nkakora cyane ngo bikagira n'icyo bimpa, bakabona ko bishoboka, ushobora kubikora ubikunze kandi ntuvunike cyane. Kuno munsi uba uteguye terwa n'amakomande afite. Hari igihe ntangira saa 10 za mu gitondo, ubwo ntangira gutegura, hama abantu batangira gukoderinga mu gitondo guhera saa moya, abantu bari kujya mu kazi saa 2 kugeza saa 4 nibwo tuba turangije kwakira amakomande, tukatangira kuderivaringa guhera saa 5 n'igice tujya kurangiza saa 7 kuderivaringa. Hatangira gutegura iby'umunsi ukurikiraho. Birashimisha iyo umuntu yudarinze ukamushyira ibiryo, nyuma akaguhamagara ajya kukandikira akakubwira byari biryoshye nabikunze. Biranezeza cyane, biguha courage na inspiration zikaza, ukaba wakreye amamenyu menshi. Ubumenyi numva nakongeraho ni ukwiga, nkajya mu mashuri yabyo nkagira ubundi bumenyi bwisumbuyeho mu byo nkora, kuko ntabwo nigeze mbyigira usibye experiences nagiye ngira mu kazi, mu byo nagiye nkoramo, mu ma trainings, mu kwihugura ku ma internet cyangwa ubwanjye nkwa nka creating utu recette turi aho. Ariko numva nshaka kuzabyiga nkagira impamyabushobozi zihagije kuri uyu mwuga, nkabikora neza kinyamwuga narabyigiye. Passion yonyine igusunikira mu gukora ikintu. Ikintu cya mbere, banza umenye ikintu ushoboye gukora icyo ari cyo cyose. Ushobora kudateka wenda nkanjye, ariko hari ibindi bintu ushobora gukora. Ushobora kumenya gutegura, ushobora kumenya kuvuga, ni byinshi. Niba uri umuntu utegura mu rugo abantu baza nko kubasura bakabikunda, icyo kintu ugomba kugitindaho cyane. Ushobora kugitindaho cyane ukakibyaza umusaruro. Ikintu nabwira abakobwa ni uko natwe dukeneye gukora, ntabwo gukora ari iby'abagabo gusa. Hari abantu bumva ko n'umwuga wo guteka ari ibintu by'abagabo gusa, gukora nk'abakobwa ni ingenzi.